kongera guhura na Franz ngo byari bimeze gute n'ubundi mwari muvuye hano muri na famiye noneho kongera guhura muri kiriya gihugu byari bimeze gute? Byari bimeze neza, Frank kabisa. Frank yakomeje gutera imbere no mu miririmbire, aririmba ukumva acyafite imbaraga n'amavuta. So kuba nongeye guhura nawe, nanjye mpuye nawe numvaga ari ibintu bidasanzwe. Nawe yaje nk'iwacu tugira ibihe bidasanzwe. Naranamubwiye uko duhuye, kubera ukuntu mba numva ibihe. Iyo maze iminsi ndi kumwe n'abandi nabo baririmba neza tubana, kandi ariko mwe na Frank Uyu munsi ku niki mukibana mukigirana muri kiriya gihugu cyagutunguye utari umuzi? kuri we Reka gusuhuze cyangwa nguhe n'ikaze wowe ukunda ukurikira iwacu filimuzi. Aha ngaha turi ku kibuga cy'indege cya Kigali i Kanombe, nk'uko mubibona twaje kwakira umuramyi ukomeye, umucuranzi, umupianiste wa mbere nzungu. Tugiye kuganira, tuguhaye ikaze, wowe utarakora subscribe ntugende utayikoze. Aha ni kuri Iwacu Filimuzi, ntubure. Turi ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cy'i Kanombe, aho je twaje kwakira nzungu ndetse na madamu. Turakwakira nzungu, Murakoze cyane. uriyumva ute kuba wongeye kugaruka mu rugo? Ndumva ari ibyishimo byinshi cyane. Katwakire na madamu. Yes, ashimwe. Meze mute nzungu? Turashima Imana, natwe turumva twishimye kubabona. Urugendo rwagenze gute? Urugendo ntirwari rworoshye, ariko rwagenze neza. Bene na chance nibo bavuze ngo abagenzi baheze mu nzira. Natwe ntibyari byoroshye guhaguruka kwa gatandatu kagera hano kwa kabiri. Urumva ko ntabwo ari ibintu byoroshye. Indege zagiye ziba delayed, tugenda dutinda dutinda, ariko Imana ishimwe, byose ni uko dushyitse hano amahoro. Iki cyagutunguye kigera hano? Iki cyagutunguye kigera hano? Njye urumva ndi Umunyarwanda, nsanzwe ndeba u Rwanda muri make. Ndumva nta bintu birenze, nta kibazo. Gusa ndumva nishimiye kongera kumva ikirere cy'u Rwanda hano. Harashize igihe. Twabaza madamu, ese muje wari uherutse hano ryari? umwaka ushize Nzungu, muje gukora konseri, dufite amashimwe. Niyihe mpamvu mwahisemo gukora dufite amashimwe kusa? Impamvu twahisemo gukora dufite amashimwe concert, cyangwa se impamvu twahise dufite amashimwe, iriya ni live recording. Twise dufite amashimwe ni indirimbo twari twarakoze, ariko si cyo cyabiteye cyane. Ni uko hari ibyo Imana yari yadukoreye nk'umuryango, turavuga ngo reka tuze reka tubyite dufite amashimwe, kuko dufite ibintu byinshi Imana yagiye idukorera. Turavuga reka twite dufite amashimwe. Muzakora nka kapo cyangwa muzakora nk'abavandimwe bawe? Tuzakora nka kapo, ariko turi dufite n'indirimbo tuzakora n'abavandimwe. Kuki kuri posta tutabonye abavandimwe bawe? Bazagenda baza, batinze kumuha amafoto yabo. Ni bande muzaririmbana muri konseri yawe? Harimo minisiteri agiye atandukanye n'abahanzi bagiye batandukanye ku biti byabo. Muri minisiteri dufite nyinshi muri iki gihugu cy'u Rwanda, twabonye warahisemo minisiteri zigera muri eshatu. Kuki wahisemo ziriya minisiteri twabonye? Nahisemo alarme na gisubizo na peace voice na yango ni korali na joyous melody. Ndumva ari nk'izo korali natumiye, kubera ko n'abantu twabanye. Numvise Nuko ari ari byiza. zubamo. Nk'ararume sinyibamo, gusa nyine ni korali twakuriyemo, natwe nyine twisanga. Narabwiye numva baremeye, nta kibazo. Minsi ishize tukoretse kubona mwagiye mu gitaramo cya Ben na Chance muri Canada. Ese biriya bintu mwabitekereje gute kujya kubashyigikira? Mubyukuri natwari twakumbuye twumva dushaka kujyayo tutabaherutse, murabona nabavagira, ntabwo byari byiza. Twavuze reka tujye kubashyigikira, tunabakumbuye, n'ubundi byose byari kandi ni hafi.
nagira ngo ngaruke kuri Peace Voice, korali wasize cyangwa se mwatangira uyu munsi. Ni korali turi kuvuga ngo ifite imbaraga uyu munsi, kwabona bameze kuriya ahuri, uwumva umeze gute iyo bategura kiriya gikorwa cya live, uwumva umeze ute? Ewa, nta cyiza nko kubona Peace Voice itera imbere, kuko njyewe ndayizi ari umwe, babiri, batatu. Nayizi njya kurepetesha nkajya mbahamagara muze mbarepetesha nkabinginga. Ariko rero iyo nagiye gutya nkabona barakomeje batera imbere bakora ama live recording, nibyishimo. Gatugaruke gato kuri madamu, uyu munsi uriyumvite ko uri hano none. Ni amashimwe akomeye cyane, twishimye cyane kugaruka hino. Imana yo kuririmba imeze bite? Iraho. Hari akavideo kamwe umuvandimwe wacu ugeze gupostinga muri kuririmba, ndagira ngo dufatikanye gato cyane, muturimbira gace gato kuri Dufite Amashimwe, mukumbuze abantu. Apana Nzungu wenyine ku uri piano, tubongere tubone Nzungu wo kuririmba ari kumwe na madamu. Keretse aririmbe wenyine ahubwo mufashe. Nta kibazo. Urashobora kuririmba n'ubu nyine ijwi rimeze neza? Ndi hagati ya alto na soprano simbis. Katugerageze Dufite amashimwe mu mitima, imirimo Uwiteka akoze, kuba tugejeje aya magingo, nacyo twatanze nacyo twakoze. Urakoze cyane. N'urugendo rurerure cyane kandi yaracyasize, ariko ubutaha azaza. Utekereza ko azaza nawe kureba abavandimwe ryari? Simenye iby'ejo bizaza, ariko tuzabisengera azaza. Nzungu, kuki mwaje kare bitewe na poste y'igihe muzakorera igitaramo? Ahubwo twaratinze bitewe n'amapractice tugiye kujyamo. Deja n'uyu munsi dufite practice, ni ikigaragaza ko ahubwo natinze. Urumva, ni iki gishya uzanye muri iki gihugu cy'u Rwanda? Ni iki muzanye gitangaje? Mu by'ukuri tuje kuramya Imana no kuyihimbaza. Hano mu Rwanda hari abaririmbyi bakomeye kandi baramya Imana, natwe tuje kunga muri bo. Ese iriya poste twabonye ya Israel Mbonyi, nawe ari mu bazaba bari muri iki gikorwa bazaririmbamo? Ya, nawe ari mu ndirimbo twakorana. Gute watekereje gukorana nabo indirimbo mu baririmbyi benshi bari hano? Ese byaroroshye cyangwa byari bimeze gute? Tuha amakuru gatukura aho ngaho. Ya, ni umuvandimwe, ndabizi ko ari umuririmbyi mwiza dukunda twese Abanyarwanda, abantu batuye muri Afurika, ndetse mu nyine mwarayibonye ko ari umuririmbyi uri ku rwego rw'isi. Kandi twebwe kumubwira rero, ntabwo namubwiye nyine kubera urwo rwego, namubwiye nk'umuvandimwe. Kandi ahita aroroha cyane, arabyumva. Tuzabona umwanya wawe, dusanzwe tukuzimo igisirimba, ko dusanzwe tukuzi wowe Nzungu. Muri live recording sinzi ko bizaba birimo, ariko hazaba ibintu byinshi. Ni ibintu byinshi tubabikiye kugira ngo muzaze mubyumve, kandi ndege kubivugira hano, ariko hazaba hari ibintu byinshi. Kugira ngo utubwire ubuzima bwahariye hanze uri muri cya gihugu utuyemo. Ntibyoroshye, hari ubuzima bugoye kubera ikirere, ibirere cyangwa klima zaho zirugiye zitandukanye. So iyo uhageze utarafatisha ibyo birere biragucanga, ariko ubu umaze gufatisha. Byarakoroheye ukigerayo? Ya, byaranyoreye kubera madamu. Iyo ugeze mu gihugu wasanze umufasha, ibintu biroha. Twagiye tubona witabira ibitaramo byinshi cyane muri kiriya gihugu, uva muri leta umujya mu yindi. Ishusho ya hariya hantu mu bitaramo, ese gutarama nk'uko dutarama inaha, ni nako hariya bimeze? Ku ruhare rwanjye
mbifata nkaho ngewe ntago byangoye hari ukuntu abantu batarama hano mu Rwanda ukabona haruzuye ukabona abantu baruzuye bimeze neza none icyo gihe najyaga nibaze niyera muri Amerika nzajya ntarama gute ariko Imana yaramfashe nkigera hariya mfashwa dufatikanye na Frank imwe Frank ndamushimira yaramfashije ku buryo bwo gukora amavugabutumwa turakorana amasteti menshi turagenda aho ugiye ugasanga hari nyine ugasanga hari bakwiteguye so urumva byaranyuriye kuko wagenze ugasanga imeze neza so nta kibazo twagize tugaruke kuri madame kubana n'umustari n'ibintu bimera gute ko atazayemera ko ari umustari ariko urabibona nzabibona bimera gute kubana n'umuntu ufite izina hanze ntibisanzwe usibye ko njyewe ntago baze bamenya niba baze bamenya gusa uyu munsi ku niki mu kibana mu kigerana muri kiriya gihugu cyagutunga utari umuzi kuri we ko akunda gukora cyane gukora iki gukora akazi kongera guhura na Frank Nzingo byari bimeze gute n'ubundi mwari muvuye hano muri na famiye noneho kongera guhura muri kiriya gihugu byari bimeze gute byari bimeze neza Frank kabisa Frank yakomeje gutera imbere no mu miririmbire araririmba ukumva acyafite imbaraga n'amavuta so kubona nongeye guhura nawe nanjye iyo mpuye nawe numvaga ari ibintu bidasanzwe nawe yaje nk'iwacu tugirire bidasanzwe naranamubwiye uko duhuye kubera ukuntu mba numva ibihe iyo maze iminsi ndi kumwe n'abandi nabo baririmba neza tubana kandi ariko umwe na Frank numva ibintu bije ngatangira kwitanga ibintu nafite ndamukunda cyane Frank ukigera muri kiriya gihugu wasanzemo umuhungu wawe Logan kongera kumubona bwa mbere iyo sura yo kongera kumubona bwa mbere ntekereza ko aribwo bwa mbere wamubonye byaratunguranye biri surprise kubona umuntu bwa mbere umwana wawe nari ndi kumureba nyine nkanga kumuhaga nkabati reka tugere mu rugo wenda ejo bizaba hari ukuntu biba bimeze ariko nyine Logan ni umuntu utunguranye n'ubu ngubu sindamuhaga uko bwije n'uko bukeye ngenda mbona ishusho nshya yiwe agenda akura so ni nk'uko bimeze madamu hariya wasanze iki cyagutunguye kuri madamu utaruzi igihe gitunga ari mu banyuma rero madamu wanjye uyu nguyu buriya uko umubona ni umuntu udahinduka uko mwavuganye bwa mbere uko mwaboneye bwa mbere niko aguma kwiyereka nta bintu bitandukanye uko twabonanye bwa mbere tuje gukora ubukwe niko yakomeje kunyereka kugeza n'ubu sibyo amen gusa nkaho bihakanye aya yo wa mbere kabisa nyama reka mwongere muduheho akandi kantu gato cyane gato mudukumbuza uriya munsi gato cyane bumva amajwi yacu nayo yacu ntameze neza twararushe nkuko natangiye mbivuga twahagurutse ku gatandatu tugeze hano kwa kabiri ni ibintu bidasanzwe twageze Amsterdam tujya mu mahoteli tugezeho tuza bunyine urumva ko twararushe rero ijwi ryacu sinakubesha ko hari kongera kubona abavandimwe baha bisobanuye iki kuri wowe biranshimishije kandi binyeretse ko nyine iyi si yamaze kuba ntoya twegeranye kubona ngenda nkabona ba Cliff ba Muvunyi ba Peace ba Sam ba Pilote ba Fred n'abantu benshi bari hano baje kutureba ni ukuri nishimye kandi naje kubona ko nyine nejo ubundi tuzahora tubonana ubwo uheruka hano umuvandimwe Ehuti yari afite indi ntabwo yari afite na title afite uyu munsi biriya bintu wabifite mbese duhe imvamutima z'uriya munsi na title afite uyu munsi
ndibuka kabisa umuvunyi yakoze ubukwe kigena indi mu kazi nagukurikirana indi mu kazi najya akora akazi ugasimbuka rewa ubugeze gutyo gutyo ariko byarambabaje kuko ntarabaye mu kwe bwiwe ariko niko bigenda gusa ndumva nishimye kongera kubona ari umuntu w'umugabo yambaye impeta ibintu bishimishije uyu munsi yari imitswe yaje kubona na missionnaire kandi ndashima Imana ko Imana yamuhaye missionnaire atari we bwigize kuko namaze kubona no kuri channel ejo nabonye atangiye kujya abigaragaza no mu buzima busanzwe muri famille duhuriramo muraganira kumva yarahindutse reka tubashimire niki mushimira abantu kuri ya munsi nako munsi uriya munsi mutumira abantu turatumira abantu bazaza tubafitiye ibintu byinshi twateguye indirimbo nyinshi twateguye tuba turi kumwe na Israel Mbonyi nkuko mwayibonye tuba turi kumwe na Bena Chance ntabwo turabashyiraho ariko nabo twaratumiye tuba turi kumwe na Gabi Kamanzi umuririmbyi mwiza tuba turi kumwe na Alarm Ministries tuba turi kumwe na Gisubizo Ministries minisiteri yanjye mbamo tuba turi kumwe na Just Melody nayo ni korali nakoreraga umurimo w'Imana turi kumwe na Peace Voice korali nayo nkorera mu murimo w'Imana nubwo ntacyo yari ariko turakorerana buri munsi umunsi ku munsi abavugabutumwa ndagira ngo nzajya namuvuga nawe aracyari surprise hari ibindi bikorwa muri iki gihe usigaje uteganyije hari ibindi bikorwa uteganyije muri iyi minsi ndumva ntabyo murakoze cyane murakoze Imana ibahe umugisha.